Maranatha umwami Yesu naze Imana yacu ihimbazwe nejejwe nanone no kubana n'iriteraniro iteraniro ry'abana b'Imana ringana ritya ndashimira Imana cyane kubw'urukundo rwayo rutarondorwa Imana ihimbazwe nejejwe n'indirimbo korari zaririmbye ahangaha korari ebyiri zitandukanye hari korari y'abana bahano na korari y'abantu bakuru no munezero mwinshi ariko Imana yo mu ijuru izabahe kuzaririmba mu bwami bwayo ndanezerewe muri aya materaniro kandi kimwe mu binejeje reka mbanze nakire madamu wanjye nahaguruke mu mwakire turamwakire mu izina rya Yesu Imana imuhe umugisha amen reka rero dukomeze gushimira Imana twari tuzanye tugeze mu nzira agira impamvu ituma asubirayo ngira ngo ntari bugaruke kuko yagarukiye mu nzira ariko nice hariya ngiye kubona mbona iri mwiteraniro numva nshimye Imana cyane kuko mfite umunezero mwinshi reka rero dukomeze kuganira ku ijambo ry'Imana maze dushimire Imana cyane kubw'urukundo rwayo ikigisho tugiye kurebera hamwe uyu mugoroba ikigisho ntekereza ko kirafasha imitima yacu cyane kuko cyafashije umutima wanjye ni ikigisho kivuga ngo gutandukana kw'abana b'Imana gutandukana kw'abana b'Imana reka mbere yuko dutangira kino kigisho tubanze ducisha imitima yacu bugufi dusenge turagushimye nanone data izina ryawe rihimbazwe mu isi iyo turi kumwe turanezerwa cyane iyo dutandukanye tugira gahinda ariko igihe tuzajya dutandukana n'abana b'Imana na bene data uzajya uduha gutandukana kwera maze tugira ibyiringiro by'uko tuzongera kubonana mu bwami bw'Imana ngaho duhe umugisha kandi dusobanurire tubisabye mu izina rya Yesu amen kubo tutari turi kumwe ejo cyangwa tutamaranye igihe kwa benshi hano tumaranye igihe nitwa Habarurema Valence mu ntara y'ibwiriza butumwa ya Muhima itorero rya Jari niho nturuka reka rero turebere hamwe mu gitabo cya kabiri cy'abami igice cya kabiri gitabo cya kabiri cy'abami igice cya kabiri handitse ngo Eliya azamurwa mu ijuru inde Eliya azamurwa hehe Eliya azamurwa mu ijuru hari ikintu cyanejeje cyo gutandukana kw'abana b'Imana gutandukana kw'abana b'Imana n'umunezero mwinshi nagiye nsoma benshi bagiye batandukana hari ababanje bagapfuka mu mirima y'ibigori bagasengeramo bagahabwa umugisha hari abandi byinshi cyane byagiye bintera umunezero mwinshi cyane byo gutandukana kw'abantu b'Imana ariko hari ikintu gikomeye cyane mu gitabo cya kabiri cy'abami igice cya kabiri ntabwo ari urwandiko rwa kabiri rw'abami hari n'ababivuga batyo mu isezerano rya kera nta rwandiko rubamo inzandiko ziba mu isezerano rishya gusa ibyo mu isezerano rya kera ni ibitabo hari n'ababyitiranya agafata urwandiko rwa mbere rwa Petero ngo ni muri Petero wa kabiri cyangwa se ngo ni mu gitabo cya kabiri cya Petero ariko ibitabo biba mu isezerano rya kera mu isezerano rishya habamwo inzandiko reka rero dukomeze maze twumve icyo Uwiteka yendaga kuzamura Eliya ngo mujyane mu ijuru amujyanye muri serwakira Eliya arahaguruka ahagurukana na Elisa igirugari murongo waho wa kabiri Eliya abwira Elisa ati ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka ntumye Beteli ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka antumye Beteli kandi Elisa yari umugaragu wa Eliya
babanye na Yeriya igihe kinini igihe mwihaguruka rya Elisa ahaguruka yiyegurira umurimo w'Imana yumva ubutumwa bukamukora ku mutima yasize inka ze zari zikomeye zahingaga maze yemera kujya mu murimo w'Imana kandi kugira ngo atazongera gusubiza amaso inyuma izo nka ze afite aho yazisize afite uko yasize azigenje ngo umutima urombereze mu murimo w'Imana gusa maze arombereza mu murimo w'Imana awitangiye kandi igihe yabanaga na Eliya ntabwo babanye bashwana babanye na Yeriya Eliya ari umuhanuzi ari umuntu w'Imana ariko Elisa akaba umugaragu we bakagendana bafatanya gukora umurimo w'Imana babwirizanya bagendana hirya no hino maze Elisa kifuza ngo uwazamuha umutima umeze nk'uwa Eliya maze ku murongo wa kabiri Eliya abwira Elisa ati ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka antumye i Beteli maze Elisa aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara nuko baramanukana bajyana i Beteli umwuka yari yaje muri Elisa maze bituma Elisa asobanukirwa neza ko Eliya ari bumucike yaramwitegereje abona ntabwo bazagumana abona azamucika kandi yari yaramaze kubona ko ari umuntu w'Imana cyane yifuza kuba umuntu w'Imana nawe kuko yaramaze igihe abifitiye inyota icyari cyaratumye asiga inka ze agasiga imirima ye kandi yaravutse mu rugo rwari urugo rukomeye rusobanutse icyatumye yemera kurusiga akajya kubaho imibereho ituma abana n'umuhanuzi imibereho igoranye nicyo yashakaga kandi yari azi ko azaguma kugiharanira kugeza igihe azakibonera yamara kukibona akabona umutima we ugatuza atarakibona umutima wa Elisa ntabwo wari gutuza habe na gato kandi igihe Eliya yavugaga ngo koko Uwiteka antumye i Beteli i Beteli se ni hantu ki i Beteli hamenyekanye bwa mbere kuko ariho Aburahamu yashinze igicaniro igihe yimukaga Aburahamu abwirwa n'Imana kwimuka ngo ajye ahantu hatazwi yaragiye ageze i Beteli ahita hayashinga igicaniro nicyo gicaniro yashinze akigishinga maze Bibiliya iravuga ngo arapfukama yambaza izina ry'Uwiteka yambaje izina ry'Uwiteka Uwiteka aramusubiza ariko yari yahagurutse viwabo ajya hatagenje hate ahatazwe aho yajyaga Imana ntiyari yahamubwiye yarabwiwe ngo nagende gusa maze igihe Imana yamuhamagaraga mu itangiriro igice cya 12 ngo agende ajya hatazwe mu gice cya 13 yahise yubaka igicaniro ku murongo wa gatatu maze acyubaka i Beteli agisengeraho Uwiteka kandi Beteli ikintu cyantangaje igihe Yakobo umwuzukuru wa Aburahamu yari ari mu rugendo ari guhunga icyaha yari yarakoze ahunga Esawu ngo atamwica ageze i Beteli agasenga Imana yari ayasenga ijoro ryose niho yafashe ibuye maze iryo buye araryisegura maze igihe yiseguraga iryo buye agira amahirwe abona urwego mwiyerekwa abona urwego rushinzwe hasi amaguru y'urwego ari hasi maze abona umutwe w'urwego uri mu ijuru maze abona abamarayika b'Imana baruzamukaho bakongera karumanukaho maze agiye kumva yumva ijwi ry'Imana riramuhamagara Gariti Yakobo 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 aritaba maze igihe Yakobo yitabaga Imana imusezeranira kumuha umugisha kandi imusezeranira kubabarirwa icyaha cye maze Yakobo arakanguka ararahira ati ni ukuri aha hantu hari Imana nuko nari ntabizi ariko ahangaha niho irembo ry'ijuru yari ageze amahirwe yo gusobanukirwa irembo rya hehe ry'ijuru kandi amenya ko aho hantu hari iki hari Imana maze ikintu gikomeye aho i Beteli niho kandi haje kuzaba ikintu gikomeye haje kuzaba ishuri ry'abana b'abahanuzi kandi aho i Beteli ryaje kuzubakwa n'ubundi igihe hubakwaga urusengero runini urwo rusengero rwaje kuzubakwa na Yakobo kandi ikintu kinejeje igihe Yakobo yubakaga urwo rusengero ntabwo ari ibintu byapfuye kwizana gusa mu itangiriro igice cya 35 ku murongo waho wa mbere ni Imana yamubwiye ati ngaho genda ujye kubaka i Beteli maze ugenda ujye kubaka urusengero uhubaka igicaniro wibuke Uwiteka wakubonekeye cya gihe wari uri mu rugendo uri guhunga Yakobo ahita yibuka ati Uwiteka wambonekeye koko ndiruzi ati kandi ruzi niho i Beteli Uwiteka namukorera iki
Uwiteka ngende nibuka ibyo Uwiteka yankoreye maze njye kubaka igicaniro icyo gicaniro yacyubatse nawe ibeteri kuko ariho Uwiteka yari yaragenje ate yaramubonekeye n'amateka maremare ariko igihe rero Eliya yajyaga kuzamurwa yabwiye Elisa ati njyewe ubu mbanje kujya ibeteri undi yumvise ko ari ibeteri aravuga ati nanjye ntabwo nsiga ibeteri turajyanayo maze bararomboreza barajyana bagerana ibeteri reka ngarukiraho kubyayo mateka y'ibeteri maze nkomeze ku murongo waho wa gatatu mu gitabo cya kabiri cy'abami igice cya kabiri umurongo wa gatatu bageze y'abana b'abahanuzi b'ibeteri baza gusanganira Elisa baramubwira bati abuzi ko uyu munsi Uwiteka agiye kugukuraho shobuja arabasubiza ati ye ndabizi ariko nimuceceke avuze ati ndabizi narabimenye kandi nabimenye nimuceceke ntagira agahinda maze abana b'abahanuzi igihe bavugaga byarushaho gushinga imizi cyane mu mutima wa Elisa Elisa yanze gutandukana na Eliya maze Elisa yumva gutandukana kwe bitari bushoboka aravuga ati nanjye ndagumana nawe aho urajya niho ndajya maze hari ikintu gikomeye ku murongo waho wa kane Eliya arongera amubwira ati abwira Elisa ati ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka ntumye i Yeriko nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara nuko bajyana i Yeriko igihe bajyaga i Yeriko Yeriko se birivuga iki bibirivuga iki macamanza igice cya gatandatu ku murongo wa mbere handitse ngo Yeriko hari hakinzwe cyane kuko nta wasohokaga kandi nta winjiraga umudugudu wa Yeriko wari umudugudu wari wubakishijwe ibyuma birebire kandi umudugudu wa Yeriko wari wubakishijwe n'amabuye ndetse n'inkuta zikomeye uwo mudugudu wari warabangamye cyane kandi uwo mudugudu wa Yeriko hakorerwaga ibizira byinshi maze igihevuga ati kuko Uwiteka anumye Yeriko nabwo Eliya yari kuzazamurwa ngo ajye mu ijuru atabanje kunyura Yeriko yari yarabanje kunyura ibeteri kandi ibeteri n'ahasengerwaga ariko yagombaga kubanza akanyura Yeriko akanyura Yeriko Yeriko hari amateka maremare niho Abayisirayeli bazengurutse umudugudu wa Yeriko kandi uwo mudugudu wa Yeriko bawuzengurutse kugira ngo bature muri Kanani bakihagera nuko ngo bakigera muri Kanani umudugudu wa Yeriko niwe mudugudu wari ukomeye bagombaga kubanza guhirika maze bagaturayo bafite amahoro rero yambwiye ati kuko Uwiteka antumye i Yeriko yagombaga kubanza maze akagera i Yeriko muri uwo mudugudu wari ukinzwe cyane kandi umudugudu wari umwe abanyabyaha uwo mudugudu w'i Yeriko niho muzasoma hari indaya y'ikimenywa bose yari ikomeye yitwaga Rahabu ariko Rahabu akazahinduka akaba umuntu w'Imana yagombaga rero Eliya naho kubanza kuhagera maze abantu baho bakazamenya ko umuhanuzi yari yaragenje ate yari yarahageze kandi kubwo yahageze nabo bagomba guhinduka imitima yabo ikamera neza maze Elisa abwira Eliya ngo nkurahiye Uwiteka uhoraho nubwo ugiye i Yeriko nanjye ntabwo ndasigara ahubwo turajyana maze Bibiliya ivuga ikintu gikomeye igihe Yeriko Abayisirayeli bayigeragaho Uwiteka arababwira ati mugiye kuzenguruka Yeriko kandi Yeriko muzajya muyizenguruka rimwe gusa ku munsi ariko nimuzageza ku munsi wa karindwi Yeriko muzayizenguruka inshuro zirindwi maze barazenguruka ku munsi wa mbere barataha bazenguruka kwa kabiri rimwe barataha kwa gatatu rimwe barataha kwa kane bazenguruka rimwe barataha bageze kwa gatanu nabwo bazenguruka rimwe barataha bageze kwa gatandatu bazenguruka rimwe barataha bageze ku munsi wa karindwi Yeriko barayizenguruka bayizengurutse ntibataha babona ntiridutse barongera barazenguruka ku munsi wa karindwi Yeriko bayizengurutse inshuro zirindwi nuko ku nshuro ya karindwi bagiye kumva bumva itangazo rivuze rimwe gusa ngo umuntu wese uri Yeriko natera imbere ye icyo yateye imbere ye si icumu si umuheto si ikindi ahubwo buri wese wari uri imbere ye yateye intambwe imbere kuri icyo gikuta cya Yeriko maze bagiye kubona babona Yeriko yikubise hasi irasandara niko Uwiteka yagennye ibitangaza bigomba kuba ku bana b'Imana ku munsi wa karindwi igihe abana b'Imana basenga
kuvuga bakurikije iby'ijambo ry'Imana Imana yavuze ntibazitiranye ibintu ahubwo kuko ariko Imana yavuze Imana ifite ibyo zakora uzabura uwo mugisha niwe ubwe uzaba wibujije ariko Imana yari yarasezeranye kuzatanga umugisha niyo mpamvu muzabona ku munsi wa karindwi Yesu Kristo yahumuye impumyi hari ku munsi wa karindwi Yesu Kristo yahagurukije ibirema ibitangaza Yesu yakoze muri bibiliya byinshi muzasanga yarabikoraga ku munsi wa karindwi ndetse n'uwo yakijije wari umaze imyaka myinshi ari ku buriri aburyamyeho abumazeho imyaka irenga mirongo itatu Yesu yamukijije ku munsi wa karindwi arangije aramubwira ati ngaho haguruka wikorera uburiri bwawe utahe kugira ngo yerekane kubwa amaze imyaka mirongo itatu n'umunani uburiri bumwikoreye kuri uwo munsi wa karindwi nawe agomba kubwikorera maze akabatsinze ibintu byari byaramunaniye igihe kinini uwo mugisha n'uwo Imana yasezeranye yagombaga rero kubanza akagenda maze ikintu gitangaje dukwiriye kurushaho gutekereza ubwo yariko bayizengurutse kandi bakayizenguruka karindwi kandi ku munsi wa karindwi akaba ariko bayizenguruka karindwi niyo mpamvu abana b'Imana bakwiriye kugira amateraniro yo gusenga buri gihe kandi buri gitondo bakazinduka basenga ndetse na nimugoroba ariko byagera ku munsi wa karindwi bakagira guterana kwera bakaramya Imana bakayihimbaza nayo ikabasohoreza imigisha yasezeranye rero hano hari ikintu dukwiriye kurushaho kongera kumenya maze kuri uyu murongo waho twari tugezeho ku murongo wa gatanu bagezeyo abana b'abahanuzi b'i Yeriko basanga Elisa baramubaza bati ahuzi ko uyu munsi witeka agiye kugukuraho shobuja arabasubiza ati ye ariko ni muceceke Yesu ashimwe mbese abana b'abahanuzi b'i Beteli ko atari bo bakurikiye aba bantu ko ba abana b'i Beteli ko basigaye wa b'i Beteli bageri ariko bakahasanga abandi bana watekereza ngo aba bana babibwiwe n'iki kuva na kera mu mateka Imana yagiye ikoresha abana bato ikabanyuzamo kumenya umucyo bakamenya ibizaba abana Imana ijya ibakoresha cyane ni nako inyandiko zivuga inyandiko zo mu mwuka w'ubuhanuzi zisobanura cyane ko no mu minsi iheruka Imana izakoresha abana bato nako byagenze mu gihe cy'abavoduwa abawaridense igihe ababyeyi bari bamaze gupfa bo mu bihugu bya Scandinavia babarenganyije babahora ijambo ry'Imana abana babo barahagaze babwiriza ubutumwa kandi abana babwirije ubutumwa icyo gihe bari hagati y'imyaka itandatu n'umunani buzuye imbaraga y'Imana abasaza ngo barazaga bakikubita imbere y'abana bato bakabaza bati no nese twebwe twabigenza dute kugira ngo dukizwe abana ngo bakabasubiza ngo nimwihane kandi nimwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu rubanza gisohoye abantu bakuru bakihana babwirijwe n'abana batoya icyo gihe rero abana Imana ibanyuzamo ibintu bikomeye kugira ngo basobanure inzira yayo nacyo cyatumye Yesu Kristo mu cyumweru cya nyuma igihe Yesu yaragiye gutanga maze abona maze igihe Yesu yagenderaga ku cyana cy'indogobe maze abantu basasa imikindo mu nzira maze abantu batangira gusingiza ngo Hoziyana Hoziyana maze bari bari imbere b'abatambyi bakomeye baraza bumva urusaku rw'abana ruri gusakuza hanze abana bavuga ngo Hoziyana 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 kandi bari bari imbere bo bari bamaze guceceka kubera ishyari ryari ryabuzuye n'urwango maze abana bakomeje kuririmba ngo Hoziyana bajya kubacecekesha Yesu ahita ahagarara ababwira ijambo rikomeye ati aba baramutse nimubacecekeshe ndababwira ukuri yuko uyu mwanya amabuye niyaba bose bari aha baceceka amabuye ubwayo yarangurura ibyanditswe n'isomeye biravuga ngo amabuye yavugaga ngo yarangurura n'abadakekwa ko bagira ubutumwa bwiza Imana yakoresha abantu bagiye bagira ngo abantu bakuru gusa ngo niba imbaraga y'Imana inyuramo ariko imbaraga y'Imana inyura no mu bana bato maze abana bagahagarara Imana kandi bakayikorera hano rero hari ikintu gikomeye buriya mubona umwana yicaye mu materaniro mukajya mubona ari kujya ahindura itako yicaye yananiwe mukabona arongera arihinduye mukabona ameze nk'uri gukubagana mukabona ari kwitegereza ubundi mukabona ari kwandika hasi mukabona ari kujya yandika mu kiganza kandi nta karama afite mugira ngo ntibari kumva ariko abangaba barumva cyane
muzatinya abantu imbaraga za Satani zaba Jesuite ziba zishaka kuyobya bakiri bato ngo babakure ku Mana bayizinukwe buryo Imana ubwayo baramutse bayigishijwe ari bato bayimenya cyane bakazakora ibintu by'Imana bitangaje Yesu ashimwe reka rero dukomeze maze twumve ikijambo ry'Imana rivuga hano hari amagambo atangaje maze uyu murongo ku murongo wa gatandatu Eliya arongera amubwira ati ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka antumye kuri Yorodani nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara nuko barajyana bombi yaramubwiye ati noneho ngiye kuri Yorodani iyo Yorodani narasomye ngo nta muntu uzajya mu bwami bwo mwijuru atanyuze kuri iyo Yorodani iyo Yorodani muzayisoma mu gitabo cy'umugenzi cyahanuwe mu ntambara ikomeye page 277 intambara ikomeye nini ariko hari ikintu cyantangaje iyo dusoma ngo kuri ndagiye kuko witekanyumye kuri Yorodani iyi Yorodani ni imwe abayisirayeli bambutse maze bakamenya yuko batandukanye cyane naho bari bari yuko bavuye aho bari bari bageze muri Kanani neza iya iyi Yorodani abayisirayeli batarayambuka hari umuhango babanje gukora wari ukomeye kugira ngo bambuke Yorodani igihe abantu bari bayobowe na Yosua kandi mbere bari barahose bayobowe na Mose ariko Mose yari yarapfuye ariko Yosua asigara asimbuye Mose maze igihe abayisirayeli bari bageze kuri Yorodani ariko batarayambuka itangazo rivuye mu ijuru ryategetse yuko nta muntu urambuka Yorodani adakebwe yuko abantu bose babyariwe mu nzira kuko bari baravuye muri Egiputa bagikanana benshi barakebwe bari barapfuye bari basigaye bari bake itangazo rya ruko bagomba gukebwa kugira ngo bambuke Yorodani niko Imana ishaka ku imitima yacu kebwa igakurwa mu ibyaha kugira ngo tubone uko twambuka tujya mu rurembo rw'Imana hari ikintu rero dukwiriye kurushaho kumenya dukwiriye kwizera neza ku Imana ishaka yuko twambara imbaraga kandi iyi Yorodani abantu batayivoya guritsema ngo iyi Yorodani barwane nayo n'abantu babiri kandi abo bantu babiri umwe nguyu ndi kumusoma Neriya uwo ari waramubanjirije ni Henoki nibo bantu batanyuze mu Yorodani ariko abandi bantu benshi bazajya mu rurembo rwo mu ijuru bazanyura kuri Yorodani babanze kuyumva neza uko imera kuko bagomba kubanza gusogongera cyane ku mubabaro wa muri isi umva amagambo akomeye ari hano nuko Eliya arongera amubwira ati ku murongo waho wa karindwi maze bakurikirwa n'abana b'abahanuzi 50 baragenda bahagarara kure aho babitegeye ariko ubwabo bombi bageze kuri Yorodani barahagarara Eliya yenda umwitero we arawuzinga awukubita amazi yigabanyamo kabiri amwe ajya ukwayo ayandi ukwayo bombi bambukira humutse bageze hakurya Eliya abwira Elisa ati nsaba icyo ushaka cyose ndakigukorera ntaratandukanwa nawe nsaba icyo ushaka cyose bageze kuri Yorodani ntabwo agengwa yivogere yafashe umwitera kubitamo amazi ajya ukwayo n'ayandi mazi ajya ukwayo batambuka bambukira hagenje hate ahumutse ariko muzasome nk'abo mu gitabo cy'umugenzi Yorodani bayivoyaguritsemo bayigiriramo ibibazo bikomeye cyane maze kandi ngo rwa ruruzi rwa nyuma ibyanditswe biravuga ngo uruzi ni rwo rupfu maze ikintu gitangaje bageze kuri ayo mazi akubitamo umwitero aho kubisema amazi aratandukana maze harumuka bibiri vuga ngo bambukira humutse abari mu mukungugu maze bona hari amazi habaye umukungugu maze baratambuka batera intambwe baragenda umwe akurikira undi maze bageze hakurya aramwitegereza nk'umuntu babanye yaraze ko ari umuntu w'Imana mugenzi we amureba mu maso arambwira ati Eliya Elisa nsaba icyo ushaka cyose nkiguye ntaratandukanwa nawe maze nawe aramwitegereza nabonye abantu bazi gusaba muri Bibiliya harimo abantu bagiye bavugwa bazi gusaba bashobora kwemera bakanapfa ariko icyo batangiye gusaba bakazakigeraho umuntu ari kugenda kandi ijuru ryamaze kumubwira impamvu undi nawe tubwa agiye ijuru rikaba ryamubwiye impamvu ibariye ariko nanjye ndamukurikira ngira icyo mukuraho igihe wabaniye n'abana b'Imana wahatoye iki kandi ko
uzabana nabo ukazagira icyo batoraho cyangwa ntugira icyo batoraho ukazahomba by'iteka ryose cyangwa ukazagira umugisha w'iteka ryose ariko mwumva ikintu kiri hano maze aramubwira ati nsaba Elisa aramusubiza ati ndakwinginze ndagimigabane ibiri y'umwuka wawe ntabwo yigeze amubwira ati ndakwinginze nsige muri iriya nzu twabagamo Elisa yarazi ko amazu yasize iwabo yari yaravutse mu miryango Elisa yari yavutse mu muryango wa cyami wari ukomeye n'ibintu nisomeye ntawe abimbwiye yemera kubisiga ajya kubana n'umuhanuzi uba mu kazu kadakomeye ntabwo yigeze amubwira ngo nsigire ibindi ntabwo ati ndakwinginze ndaga imigabane ibiri gusa y'umwuka ukurimo numara kundaga imigabane ibiri y'umwuka ukurimo nushaka kujya ushaka ariko iyo abari yo nsigira gusa yonyine Yesu ashimwe manze mwumva uyu murongo kandi yarayimusigiye koko ndakwinginze ndagira ngo uyu murongo umuntu wese awumve yumva uremere ufite maze bageze hakurya Elisa aramubwira ati nsaba icyo ushaka cyose ndakigukorera ntaratandukanwa nawe ibyo ushaka bingana iki icyo ushaka kingana iki icyo ushaka cyose ha Elisa aramusubiza ati ndakwinginze ndaga imigabane ibiri y'umwuka wawe ibiri yonyine abari yo ndaga y'umwuka wawe umwuka wo kubana n'Imana ngaca bugufi kandi ngakora icyo Imana ishaka njyewe ndaga iyo ngiyo ibindi bizarorere nibyo yamusabye ntabwo yigeze ubundi hari abantu bazi gusaba twigeze kwiga ibya Salomo nsanga hari abantu bazi gusaba cyane ku buryo basaba Imana ikabemerera kubaha n'ibyo batayisabye bitewe n'ibintu basabye hari abandi basaba ibintu bakazarinda basaza bagisaba ibintu byinshi ariko bakaba batazabibona abantu benshi barazwa amajoro ntibarazwa amajoro no gusaba umwuka wuwe Elisa yasabye ahubwo barazwa amajoro no gusaba ibitangaza nyamara burya babonye umwuka ibitangaza ubwabyo byazakoreka ariko abantu barazwa amajoro no gusaba ibitangaza bamwe barazwa amajoro no gusaba abagabo bazabona bakajya barara babahonda abana batuka babatoteza ntacyo bazabamarira abandi bakarazwa amajoro no gusaba amashuri akomeye aho kugira ngo bisabire Imana kubana nayo baciye bugufi kandi ntibamenye ko Petero yakoze umurimo w'Imana na Yohana batazi gusoma no kwandika Imana ikabakoresha aho kugira ngo bisabire ati Imana duha umwuka wera nayo mashuri nayo nuyaduha tuzayemera nutayaduha nabwo tuzanyurwa nuko turi ariko turashaka kuduha umwuka wera Imana hari abantu bazi kuyisaba bakayisaba icy'ukuri ariko hari ikintu gitangaje kiri aha ngaha kuko Elisa yasabye maze ku murongo waho wo hepfo ku murongo wa 10 Eliya aramusubiza ati uransaba ikiruhije cyane icyoroshye icyakora numbona nkigukurwaho birakubera bityo ariko nutambona siko biri bubi yambwiye ati uransaba ikiruhije cyane ese ko yari umuntu w'Imana kandi ko bizeraga kumbwira ati icyo nsabye ndakiguhaye byari ibintu bikomeye ariko yarambwiye ati icyo nsabye ni kiraruhije cyane yaramubwiye ngo mwene icyo nsabye ntabwo gipfa kubonwa kandi niyo twagumana sinjye ugitanga ahubwo hari undi ugitanga wowe unyitegereze kuko azi kugishaka nubona ngiye arahita akiguha maze ugisigarane ariko njye sinjye ngitanga nicyo cyavutumye amubwira ngo ukomeze undebe ariko nudakomeza ngo undebe uraba wagisabye udashishikaye muzasoma abandi bagiye basaba bashishikaye hari uwasenze akajya abwira marayika mareka akajya amubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse burakeye undi ati ntabwo ndakurekura utampaye umugisha kugeza ubwo marayika afata uwo wari uri gusenga ku
kunyonga yitako maze undi ngo akaguru karareguka kakanga kongera guhina maze ngo afata igikano cy'amarayika aracundaga akaguru kari kunagana ati amureba mu maso ati ntabwo nkureka urutampaye umugisha maze aramwitegereza abone icyo asaba gishaka koko amuhera umugisha aho hantu ahita ijambo rikomeye aravuga ati ndebesheje imana maso sinapfa aho hantu hari ikintu gikomeye dukwire kurushaho gutekereza maze rero uyu murongo wo kweriya na Elisa batandukanye maze ku murongo wa 11 bakigenda baganira ari bangahe bakigenda baganira haboneka igare ry'umuriro n'amafarashi y'umuriro birabatandukanya bigenza bite birabatandukanya yari yarasize urugo rw'iwabo ruzima adafite aho zata kandi zankaze zitagihari zari zarapfuye Elisa atari bwongere gusubira kujya guhinga maze abona amagare y'umuriro yagiye kubona abona amagare y'umuriro araje abona umuyaga wa serwakira uraje kandi uwo muyaga wari umuyaga w'umuriro wa serwakira ntabwo wari umuyaga uhuha ibivumbi bitumuka nk'ibingibi maze abona umuyaga w'umuriro uraje wikaraga abona amagare ya serwakira n'amafarashi maze agiye kubona abona ni ibintu bigurumana maze agiye kubona abona biraje bimwizingiyeho maze abona arazamutse arakomeza arumureba arazamuka aramwitegereza ati aho ugiye Imana zame kuzabayo ngicyo kintu gikomeye bari bazi gusaba hari abantu bazi gusaba batarangamira ibyo mwiyisi bipfa basaba ibyo mu bwami bw'Imana nisomeye amagambo avuga ngo abazabana n'ubwami bw'Imana ngo abatunzi batangazwa n'imibereho yabo ngo kuko abo bantu basa n'abatitaye ku byo mwisi kandi koko abo bantu ntabwo basa n'abitaye ku byo mwisi maze ngo cyashekeje abatunzi ngo nuko abagenzi bajyaga mu rurembo rw'Isiyoni batitega ku bintu byo mwisi kandi ntibabitangarire icyo bitagaho n'ubugingo bazahabwa kuko aribwo bashakaga cyane umva rero ikintu gikomeye maze haboneka amagare hano hari ikintu gikomeye bakigenda baganira haboneka igare ry'umuriro n'amafarashi y'umuriro birabatandukanya nuko Eliya ajyanwa mu ijuru muri serwakira Elisa bibonye arataka ati data wabereye Isirayeli amagare n'amafarashi nuko niyongera kumubona ukundi nibwo bwa nyuma ariko aravuga ati ugiye Uwiteka azame kuzabayo nta na rimwe muzasomera isa nyuma yaha yigeze acika intege yari yaramaze kubona mugenzi wa uko yazamutse nicyo nawe yashakaga gusa natwe twabonye ingero nyinshi zanditse mu ijambo ry'Imana z'abagiye babana n'Imana bakanamba ku Mana kugeza kugupfa abenshi bazi ngo gutsinda k'umuntu w'Imana ngo nuko umuntu w'Imana agera mu kaga ngo Imana ikamukorera ibitangaza ntapfe icyo ntabwo aricyo kunesha k'umuntu w'Imana nuko atava kwizima mu murongo w'Imana akemera no gupfa ari mu murongo w'Imana burya niyapfuye apfiriye mu Uwiteka aba yanesheje iyi gitangaza Imana igikoze ntapfe aba nabwo anesheje ariko bazakomeza kurwana ariko yapfuye nibyo byiza kuko batazongera kurwana abenshi bazi ngo gupfa k'umuntu w'Imana ngo nibyo bibi ariko gupfa k'umuntu w'Imana nibyo byiza nzabasomera ukuntu gupfa k'umuntu w'Imana ari byo byiza cyane kuruta kuguma kubaho cuti yanjye nuko nawe pfuye ugaruka ngo yongera avugane n'abantu icyo ntabwo gishoboka ariko igihe muzaba mugeze ku musozo w'uru rugendo turamutse dushoje urugendo igihe tuzaba tugeze ku munsi uheruka dushoje urugendo rwacu tuganira n'abana b'Imana batubanjirije gusinzira tubabwira mukantu gatoya kuko haranditse ngo ntabwo tuzababwira byinshi ngo bazatubaza amakuba twanyuzemo niko nisomeye ngo natwe tugerageze kubasubiza ngo ariko tubone amakuba twanyuzemo baba barapfuye yanganaga urwara ngo maze igihe tuzaba tubona amakuba twanyuzemo angana urwara ngo tuyageranyije n'ubwiza bwo mu ijuru ngo dutere hejuru ngo umwana w'intama watambwe niwe ukwiriye ikuzo ariko nshuti zanjye abantu igitabo cy'umugenzi kivuga amagambo akomeye kivuga ngo gupfa k'umuntu w'Imana nibyo byiza kuruta kuguma kugenza gute kubaho ndetse
n'inyandiko nyinshi zibivuga. Nsoza rero igihe negera umusozo, hari ikintu cyantangaje, maze afata umwambaro we awutanyaguramo kabiri. Umwambaro wa Yerisa, ntabwo Yerisa yafashe umwambaro wa Yeriya ngo awutanyagure, atoragura umwitero wa Yeriya ataye asubirayo. Ageze ku nkombe ya Yorodani arahagarara, agenza ate ya nkombe banyuzeho, ageze agenza ate arahagarara, yenda wa mwitereriya ataye awukubita amazi, aravuga ati Uwiteka Mana ya Eliya iri he? Amaze gukubita amazi yigabanyamo kabiri, amwe ajya ukwayo ayandi ukwayo, Elisa aherako arambuka. Haleluya. Yari yamaze kugira imbaraga, ikintu nisomeye ngo ije mu bahanuzi n'abami ngo ije yakubitaga umwitero maze akakubita, kandi ikintu kinejeje yarabanje afata umwitero we maze awutanyaguramo kabiri, aravuga ati ibyanjye burya ntacyo bimaze, ahubwo iby'undi nibyo bifite icyo bimaze, ubwo natwe ibyacu ntacyo bimaze, reka ibyacu tubireke maze twambare gukiranuka kwa Yesu. Maze yifatira uwundi mwitero, yifatiwe umwitero wundi wo ntiwarucitse arawujyana, maze ageze kuri Yorodani ahagarara ku mazi arabanza arayareba, icyatumye ahagarara kuri ayo mazi akahatinda, yari azi imbaraga z'abanye na Eliya bari bamaze gutandukana, maze yiyumva mw'imbaraga yo gukubita ayo mazi, yakubitishije umwitero afata bamwitera kubita mu mazi, agiye kubona amazi aratandukanye, amenya ko icyo yasabaga yamaze kugihabwa, icyo cyamubereye igihamya ko icyo yasabaga yamaze kugihabwa. Ikizaguhebera igihamya cyuko ibyo wasabye Imana igihe kirekire byo guhinduka yabiguhaye, nuko uzabona ibintu byagutsindaga igihe kinini watangiye kubitsinda, igihe uzabona ibintu watsi byagutsindaga bikakubangamira ukakomeza ukumva ufite ubwoba uti none ko nzarimbuka, ko nzarimbuka nkaba ntaye, nkaba numva nzarimbuka, ukabona ibyo bintu byahoraga bigutera ikidodo mu mutima waratangiye kubitsinda, uzamenye ko urugendo rwawe rwo kwezwa rwagenze neza, kandi uzashimira Imana ko izaba iri kugukomeza. Maze ageze kuri ayo mazi rero arakubita, abona amazi arahagaze, maze igihe amazi yahagararaga byagenze bite? Maze babana b'abahanuzi b'i Yeriko bari bamwitegeye, bamubonye baravuga bati umwuka wa Eliya ari muri Elisa, nuko baza kumusanganira, bamugezeho bamwikubita imbere baramubwira bati abagaragu bawe turi kumwe n'abagabo bakomeye 50, none turakwinginze reka bajye gushaka shobuja ahari umwuka w'Uwiteka yaba yamuteruye akamujugunya mu misozi miremure cyangwa mu kibaya. Maze arababwira ati oya, ntabwo mwamubona. Barahatiriza bajya kumushaka, ariko bagiye kumushaka bagaruka bamubuze. Arababwira ati nari nababwiye muranga dore mumaze iminsi itatu mugenda muzerera mwirwa mushaka mu bihuru, none ntawe mubonye. Icyo kibi gihamya cyuko Eliya yazamutse yajyanwe mu ijuru. Abo bana nabo batangiye kwamamaza inkuru yuko Eliya yazamutse. Rero hepfo yaho Elisa yaje kuzabona amazi yaruraga, maze ayo mazi ayagezeho nayo ayasuka mw'umunyu, ayo mazi arahumanuka. Ayo mazi yaramaze imyaka irenga 500 niko nasomye ahumanye, kandi ayo mazi wayanywaga yarapfaga kuko yari amazi yashariraga, ariko yagiye mu isoko yayo maze bari wasuka umunyu. Ageze mu isoko yayo yasutse mu munyu, amazi abayanyweye bose bamera neza. Nshuti yanjye, ibyo muzi byatumye abantu banga Imana twagiye dukora twebwe abaraha, bikaba ari ibintu byabaruriye byababereye bibi, nitwamba ari umwitero tukagira imbaraga nk'iya Eliya, ibyo bintu bizakurwaho, kandi ahari imico mibi hazaba imico mizima, bizatuma abantu bakunda Imana. Imico yacu bajyaga bareba bakazinukwa, abo tubana n'abo tugendana n'abo duturanye n'aho duhahira n'aho dukorera akazi, bizatuma iyo mico bayireba bavuge bati waduha tukazabana n'abantu b'Imana. Reka gutandukana kw'abana b'Imana kuzajye kubukwera, kandi ubwo twiga aba batandukanye bakagira itandukaniro ryiza
data wo mwijuru aduhe natwe kubana nawe kandi aduhe kwambara gukiranuka kwe maze twambare gukiranuka kwa Yesu kuzadukomeza mu makuba kuzadukomeza mu magasa kuzadukomeza mu byago kuzatuma babantu bagize ibibazo bye mwubu buzima ndetse nibyo mwubu buzima uretse nibyo mu mutima nk'urugero nka bamwe bashakana bagatinda kubyara bigatuma imitima yabo iraragira hirya no hino bakazenguruka mu nzira nyinshi cyane kugeza nubwo bajya ahantu hatemewe bizatuma imitima yabo ikomeze kwamatana n'Imana gusa kuko bazaba bazi ko bategereje isezerano ry'Imana kandi cuti yanjye mbabwira ikintu gikomeye n'abandi bafite ibindi bibazo byabibyo mu buzima byabibyo mu buzima buzaza bizatuma barushaho kuromboreza inzira Imana yavuze kandi Imana izabasohoza isezerano ryayo reka uwite ku uyu munsi aduhe gutsinda ibyadutsindaga mu izina rya Yesu mbese hari umuntu uri hano uvuga uti nanjye mfite ibintu bindwanya ariko nkaba nshaka uyu munsi kwambara umwitero ndashaka kwambara umwitero kandi uwo mwitero ni wa Eliya ndashaka kwambara imbaraga imbaraga y'Imana maze nkatsinda urugamba mpora ndwana narwo runtsinda uyu munsi niyegura Imana arahari ngo ahaguruke dusenge Imana ibahimigishe niba haruhari avuga ati bihora bintsinda nabuze umusozo wabyo ariko uyu munsi mbizanye kuri Yesu Imana ihimbazwe mbese haruhari uvuga uti nabanye n'abana b'Imana igihe kinini ariko ntabwo nigeze ngira icyo mbakuraho cyo gukiranuka uyu munsi ndaje kugira ngo ngikure kuri Yesu niba hari nawe natambukaze dusenge avuga ati uyu munsi ndaje mwami ngwino Imana iguhimigishe ngwino hano dufatanye gusenga Imana iguhimigishe ngwino dufatanye gusenga Imana iguhimigishe Imana ibahimigisha mu izina rya Yesu Imana ibahimigisha rwose nzi neza ko muhisemo neza kandi Imana izabana namwe ndasaba kandi niba hari abashyitsi bavuga ati mwami uyu mugoroba ni wo wanjye wo kwiyegurira Imana burundu nje kwiyegurira Imana atambukaze hano dufatanye gusenga by'umwihariko Imana iguhimigisha nabanguki Imana iguhimigisha Imana iguhimigisha ndasaba kandi niba hari umuntu uri mu iriteraniro uvuga wamaze gufata umwanzuro wo kuzabatizwa ku isabato akavuga ati nanjye mwami nje kukwiyegurira unyandike mu gitabo cy'ubugingo atambukaze dusenge kuko iri sengesho n'ibyo tugiye gusenga tugasoza nabanguki Imana ibahimigisha Imana ibahimigisha indirimbo ya 11 niyo tugiye kuririmba iyo ndirimbo nirangira turahita dusenge Imana ibahimigisha Imana ibahimigisha indirimbo ya 11 niyo twaririmbaga mu mavuna twakoza ndagira ngo turirimbe iyo ndirimbo 11 indirimbo nirangira turahita dusenge mukiza ngo kurikire aho cyakira hose ngwino Nirangira turasenga kandi sengesho turasenga niryo rirasoza gahunda zose mukiza ngo kurikire mukiza ngo kurikire ngo kurikire wambiri ya maraso rebo ko yatuviri ya maraso rebo ko yemeye kubambwa ku musaraba rebo imisumari yatewe mu rubavu rebo imisumari yatewe mu biganza icu muryo mu rubavu senyengiza amahwa yambitswe mu ruhango wino Yesu aragushaka naho inzira yazitirwa naho yakukumuka Yesu yayinyuzemo mbere ngo inarakwakira mukiza ngukurikire mukiza wanjye ngukurikire wambiri ya maraso Imana ibahimigisha Niba utagira ukwitaho njyewe nkwikurikirire mukiza ngukurikire naho ibyago byaza bikantera maze nkageragezwa cyane waragerekejwe nawe none nje kugukurikira Mwami ngukurikire mukiza wanjye ngukurikire mukiza ngukurikire wambiri ya maraso nje kugukurikira
jengwi kurikirire nibunyo bora mwishavu nje kugukurikira nje kugukurikira banguka nje kugukurikira ngwino na ukurikire Yesu ubaruvumwa nanje ngu kurikize mukiza ngukurikire mukiza mukiza ngukurikire tugiye gusenga indirimbo iri hafi kurangira mukiza ngukurikire nibuta girukwitaho nge mwikurikirire reka dusenge ducishije imitima yacu bugufi turagushimye data wera imana iri mwijuru imana ibera hose cyarimwe imana yabanye na Yeriya na Yerisa imana yohereje amagare y'umuriro n'amafarashi y'umuriro twakwibaza ngo ko yari umwe kuki haje amagare ntihazi gare hakaza amafarashi ntihazi farashi umuntu umwe uzahabwa ubugingo buhoraho afite agaciro kenshi hagombaga kuba amafarashi agendaho n'amagare agendaho n'ibimuherekeje maze ikirere cyose kikuzura urwunge rw'umunezero n'ibyishimo uzaduha amahirwe kuzajya mu bwami bw'ijuru uzaduha amahirwe kuzazamuka ku magare y'umuriro n'amafarashi ubwo uzaba uhamagaye imbaraga yazamuye Yesu imuzuye abari izatuzura maze tuzabe mu rurembo rwo mu ijuru abana bawe bitanze bakaza hano imbere barakwiyeguriye burundu nanjye ndi kumwe nabo turakwiyeguriye ndetse n'abandi bari mu iriteraniro uduhe kukuramya by'ukuri maze udukureho ibintu byatunaniye utwambike imbaraga tubisabye mu izina rya Yesu umukiza amen imana ibahimigisha mu izina rya Yesu.